Nahimirize yiramera. Eh, ubwire iryo jambo rishatse kuvuga iki? Ewe no umugani nyine wabo hambere. Ahaguma kubaho, ahimirize yiramera. Nahimirize yiramera. Cyangwa bikunze. Yaturutse ngo ku kantu kakanyoni, kitwaga ngo ni inyamanza. Ngo baragafashe ngo bagafatira mu cyari. Ikana twihanganisha muri urugamba turimo kuko bo bari abari urugamba runi ntambara y'inzara. Ni ntambara y'inzara. None yirarenza ahubwo. Yirakaze. Yirakaze cyane. Yes, rekanizere ko umeze neza cyane, rekanizere ko abakunzi ba Tasty TV show aho muri hose biteka ari kubanda bityo ni the creator Erika Blessing chairman we cyaru cyasunyite n'anda 5 kunyi. So today urabona ko nibere ku cyari wacu hudu yacu meze neza, ndi kumwe n'abajene rekatangire bibwira bakurikiye Tasty TV show kare bukatu yarandi buryo bwanje yebanye tabizo mu to filindo umwana w'umucyaro Okucyaro. Ibiri kugerwaho bimeze bite? Abasaza bumeze mutese. Bimeze neza cyane. Meze neza. Ndabona imvura yenda kugwa. Imvura ariko ikibazo cy'imvura ngo mu burasirazuba ngo imvura ngo iri kwanga kugwa kandi ahandi ngo irimira. Imvura ni nkeya rwose, imvura ni nkeya. Umwuma ngo wisha abantu. Neza neza. Niyo mpamvu uyiteretse kano kantu se ndi kubona ufite. Eh, kugira ngo umwuma ushire. Ye baba we ngo hayirwe ugafite. Neza. Uyu mugabo we ko muna ntakafite se bimeze bite? Wapi nange manaburi irengero nta makuru. Eh, nta makuru. Manaba yorewe na nateze zivamo zi. Urumva byanze. Ninde byanze kungurukana uyu munsi. Uyu munsi ninde byanze. Eh, kunumva ari insazi ubuzima ku cyaro mubayeho mutese. Ni nabi kabisa. Ni nabi. Ninde gitakugurukanye se bwo utekereza ko umunsi gine bimeze bite nta mayo. Ariko umugenzi wawe ngo hari ukuntu arimo arakica ukuntu. Yowe yamugurukanye uyu munsi. Na amahirwe nagize. Ni amahirwe kabisa. Ariko mu busanzwe buriya ngo iyo umuntu ahumeka ngo nicyo cya mbere. Haguma kubaho. Ahimirize yiramera. Nahimirize yiramera. Eh, ubwire iryo jambo rishatse kuvuga iki? Ewe ni umugani nyine wabo hambere. Ahaguma kubaho. Ahimirize yiramera. Nahimirize yiramera. Cyangwa bikunze. Yaturutse ngo ku kantu kakanyoni, kitwaga ngo ni inyamanza. Ngo baragafashe ngo bagafatira mu cyari. Noneho bafashe imirizo basigarana imirizo ko karigendera. Ko karigendera. Ati ntacyo bitwaye ati haguma kubaho naho imirizo yirengera ikaza. Aya urumva ko rero ibintu byose wanditerebye ubu ni ugusobanukirwa ku tuntu twinshi. Urumva ndi kumwe n'abantu batandukanye, abasaza bazi utuntu twa kera, abakuze. Bosque. Ni neza ariko. Narive. Mu busanzwe ukora iki? Njyewe mucoma gatwe. Mucoma gatwe. Yes. Ku kintu bita inyamangura regiye ngo zitekemo neza. Ibyatari. Ndagerageza. Ugomba kumbonya nanjye nkazamuka numvisha ukuntu bimeze. N'ubu ngaho ubwo reka iri mu ibagiro reka ahubwo bayingezeho. Ni fast. Fast. Akazi suri kubona biri kugenda birya gake gake cyangwa ni kwa kundi iminsi ngo ibaye. Aya mafaranga imvura yanze kugwa amafaranga arabura. Arabura. Ikibazo cy'amafaranga ni ikibazo. Ni ikibazo. Oh my godness, busa amafaranga mana yanjye amafaranga ari hehe? Baduye ku mafaranga. Amafaranga aravaye banyarwanda, banyarwanda kazi. Mutubwire namwe muri komeye. Izuba ryavuye abakire barayabika. Barayabana ntago bayasohora. Bazi ko baramusaba yarekwe kwa kizuba ryavuye. Bakavuga ati twazongera tugasubira hahandi. Eh. Rero barayabika. Ngo imvura izabanze igwe nyine n'ubundi batere imyaka yere. Ya yandi batanze ntazagaruke babone n'ibyo kurya. Bose ubu ngubu bapfa kutufata amafaranga yatanga ariko izuba riva. Bishatse kuvuga ngo abakire nibo babitse amafaranga. Nibo bayabitse. Yesu. Yesu ubu ni ibyo yabitse. Abo bakire se baduhaye ku mafaranga natwe tukarya kuko ibintu bimeze nabi. Bafite ubwoba ko yazashe bagasubira hahandi. Eh. Haba harashize. Mwese umusaza wo mu busanzwe ukora iki? Yese. Ubundi ngende umukritivateri nge nikoresheje isuka n'umujyojyo nkoresha ndahinga n'umuhinzi nta kibazo. Uri umuhinzi mwose. Ariko simpinga mwanjye. Mpingira abo bakire. Nabakire. Ubwo urumva nko kuri iri zuba ryavuye banyiteza ngo arama amafaranga mbahingire. Ninge si bizagira gute? Birumvikana. Ubwo ni kagahari. Ni kagahari.
urumva ko biba byanze kabisa aya ya kumujene n'uri ku kantu we yatuje umujene gira ikintu tubwira rwose iki ni cyaka cyisuka mba mvuyeho nange ndu muhinzi urumva nagwanyije nabonye aho nkuri cyo gihumbi nuko bamwe bararira abandi bagaseka neza neza uyu munsi we byakuguyeho uyu munsi rwose ubu indege yagurutse ntabwo ahubwo ubuhagoye wejo ewo we nange iyo ndege ngurukane nange ngere odi uko se byaba ari amahirwe ni neza ariko hari ibi rwose mu buzima busanzwe na mu busanzwe ukora akazi k'ubuhinzi nk'uko ubivuze ubuhinzi rwose ni ubuhinzi ariko umuntu abahingira rubanda nta butaka ntabwo ni uguhingira bugufite wenda reka mbibariza akabazo mwese ngiye kuko abari bubariza hamwe buri wese agira ikintu akambwiraho ejo heza murayizi jeza turayizi ubwizigame bw'umuntu bw'igihe kirekire Uzabukuru n'ubundi w'ejo heza ugiye itanga se byatare ejo heza turayitanga cyane murayitanga cyane kuko ni ingirakamaro cyane cyane impamvu mbibabajeho hari umuntu ejo wundi nabajije ngo ejo heza ngo urayizi arambwira ngo urambwira ejo heza ngo kandi naho uyu munsi hanze mita numva ngizemo akantu ka confusion kuzajya ngira umuntu wese njye mubaza ngo ejo heza yego tunayigenda motoka nayitanga tugatanga ejo heza no kwikaruma ariko noneho se utanga ejo heza uyobeye uko uyu munsi byakuyobeye uri kurema urugasaka n'ejo bose nta kibazo uremera ukayitanga ariko uremera ukayitanga kandi ejo uyu munsi byanze kwemera ukayitanga urabizi neza ko byanze ariko n'ejo hazaza naho harakomeye none se nko kwikarumba ako se na umusaza urakuze mbwira ukuntu njyewe umbwira uri kumbwira ngo urimo uratanga ejo heza niba ubona ko byanze uyu munsi ubwo ntabwo byanze ahubwo wabonekewe waha kuko ntabwo watanga icyo utabonye se iyo naronse ejo heza iratangwa ariko ubwo nanjye iyo byanze biba byanze nuko biba byanze ko murabona namwe uko iki kirere kimeze kuvuga ngo nta kuntu wambwira ngo ninze nkire imyaka mu butaka ureba ikirere cyihanitse ariko iyo nagize icyo mbona nanjye ejo heza ngira icyo nyishyiramo ngira icyo nyishyiramo byaba byanze ubwo nkarekera nuko ntako mba ntagize ubu buri umubyizi muko ntakaba atagize yes ni kwa kundi rero ni Tas TV show nk'ibisanzwe ni the creator Erica Blessing chairman w'icyaro cya sinyite nari mesha atandukanye uyu munsi rero murabona ko ndi kumwe n'abajene ba hano muri hood ku cyaro iwacu nabo barimo barabwira ukuntu bihagaze abajene mbere na mbere nishimiye kuba naganiriye na cyase ako kanya kanyu mwampaye ndabashimiye yego ariko natwe turagushimiye bana rwose ubu nta kintu ushobora kubwira umuntu uri kukureba aka kanya ko hari benshi bagomba kukureba nta kintu wamubwira cyangwa wamusangiza nyine aka kanya ikintu nabwira uwo turi kumwe cyangwa se n'umuntu urimo kundeba ugera hano kuri mikoro nta kibazo ni uko namubwira nyine n'ubundi yuko kino gihe turimo amapfa atumereye nabi nyine n'ubundi izuba ritumereye nabi kandi twese tubaho ari uko imvura yaguye tugahinga tukeza tukarya tukabona n'amafaranga none ni ukuvuga ngo rero niba bimeze gutyo buri muntu wese ni ukwihangana agashinyiriza tugategereza ikirere uko bizagenda ahubwo akanasenga isengesha Imana ikatureba ikanatwihanganisha muri urugamba turimo kuko ubu ari urugamba ni intambara y'inzara noneho iyi irarenze ahubwo iyi irakaze cyane Imana rero turasabwa yuko igomba kutwihanganisha ikaduha imbaraga zidasanzwe kugira ngo bino bihe tuzabirenge ariko natwe ngo dukeneye kuyegera ni ngombwa buriya rwose ubizi wenda ni nko kuyibutsa ntiyabiyoberwa yes rero ngira ngo wowe nta kintu wasoza ubwira abantu ikintu nasoza ni uko rwose Imana yatugobora tukabona akavura tukagira imibereho myiza nuko no gusaba uwiteka Imana ikatugirira ibambe tugirira icyo yadukoreye ikatugobore ikaduha akavuha tukabaho abanyarwanda bose bakabaho so niba utarakora subscribe kuri Tas TV show uri gucikanwa n'ibintu byinshi bitandukanye kripa